Ngufite icyizere Rwanda Ngufite ejo hazaza heza Intebe y'imiyoborere ukatazutera imbere Ikiganiro cya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Mwiriwe neza bakunzi b'ikiganiro Intebe y'imiyoborere cya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu MINALOC Tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi kigiye kugaruka ku mikorere y'urwego rwa DASSO Je ugiye kukibagezaho nitwa Kamanzi Veniste. DASSO ni urwego rwashyizweho mu 2015 kugira ngo rufashe uturere mu gucunga umutekano. Muri iki kiganiro turarebera hamwe uko urwego rwa DASSO ruhagaze nyuma y'imyaka rumaze, turebe ishusho rutanga mu mboni y'abarukoreramo, abaturage bakorana narwo, abayobozi mu nzego z'ibanze bakorana narwo umunsi ku munsi, n'ubuyobozi bushinzwe ihuzabikorwa rya DASSO muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Ntabatindiye reka twakire Bwana Kayitare Alex umukozi ushinzwe guhuza ibikorwa bya DASSO ku rwego rw'igihugu muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'igihugu atubwire amavu n'amavuko y'urwego rwa DASSO inshingano rufite uko rukorana n'abaturage ndetse n'ibyo rumaze kugeraho mu myaka hafi 6 rumaze rushinzwe ubundi DASSO ni impine y'amagambo y'icyongereza isobanura District Administration Security Support Organ iyi impine mu kinyarwanda ikabisobanura urwego rwunganira akarere mu gucunga umutekano. Ni urwego rero rwashyizweho n'itegeko nomero 26 akarongo kaberamye 2013 byo kuwa 10 Gicurasi 2013. Iri tegeko nanone mu ngingo yaryo ya 5 rijyanye n'imiterere n'imikoranire y'uru rwego bigenwa na stati yihariye ishyirwaho n'iteka rya Perezida wa Repubulika nomero 101 akarongo kaberamye 01 byo kuwa 18 Kamena 2014. Urwego rwa DASSO rero nk'uko mwambajije mumbaza amavu n'amavuko ni urwego rwashyizweho rusimbuye urwahozeho rwitwaga Local Defense Forces. Abenshi bararwibuka. Inshingano z'urwego rwa DASSO z'ingenzi nk'uko biteganywa mu iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iya mbere ni ugufasha ubuyobozi bw'akarere gushyira mu bikorwa ibyemezo n'amabwiriza bwafashe ku bijyanye n'umutekano. Ingingo ya kabiri muzikomeye z'ingenzi mu nshingano ni ugufatanya n'izindi nzego gucunga umutekano rusange mu karere. Inshingano ya gatatu ni ugufata umuntu uwo ari we wese ufatiwe mu cyuho ahungabanya umutekano agahita ashyikirizwa polisi iri aho hafi. Inshingano ya kane ni ukumenyesha ubuyobozi cyangwa se inzego z'ubuyobozi zimwegereye ikintu icyo ari cyo cyose abona ko gishobora guhungabanya umutekano. Mu zindi nshingano hari ugufasha izindi nzego zishinzwe umutekano mu gihe bibaye ngombwa ndetse no gufatanya n'izindi nzego mu gukumira no kurwanya ibiza mu karere aho uru rwego rukorera. Abagize uru rwego rwa DASSO nanone bakorera mu turere twose tw'igihugu kandi bagizwe n'abasore, inkumi, abagabo n'abagore aho igitsina gore ari hafi 20% y'umubare rusange w'abagize uru rwego. Mu mibereho myiza abageze DASSO nk'abandi banyarwanda bagira uruhare mu gufasha abaturage. Ingero zirahari: boroza abaturage batungo magufi n'amaremare, bunganira abaturage batishoboye kubona ubwishingizi mu kwivuza mituelle de santé, hari abafasha abaturage batishoboye kubona amacumbi ndetse n'ibikoresho byo mu nzu by'ibanze. Babigira mu ruhare nk'abandi banyarwanda bubaka igihugu bagafasha abo baturage. Hari naho ndetse bageze naho bacanira abaturage bakoresheje imirasire y'izuba. Ingero zirahari mu turere tumwe na tumwe. N'abanyarwanda aho abo bari ni iwabo, ni mu bavandimwe, n'abaro ntabwo basigaye inyuma mu gufasha bamwe mu bana bagaragara mu mirire mibi kugira ngo babakurikirane kandi bakanabikora bikoze ku mufuka muri bya bihembo bahabwa. Aho kugeza ubu ngubu dufite nk'umubare w'abana 141 bakurikiranywe n'abagize urwego rwa DASSO bava mu mirire mibi ubu bari mu buzima bwiza. Kikaba ari igikorwa rero umuntu yabashimira. Arakoze Bwana Kayitare. Reka noneho twumve abadaso bagaruka ku kazi ka buri munsi bakora, uko babanye n'abaturage, uko bagenda bahamya icyizere hagati yabo n'abaturage ndetse n'imbogamizi bahura nazo. Twaganiriye nabo mu karere ka Rulindo na Kicukiro. Reka tubumve. Murakoze. Ubona urwego rwa DASSO rugenda rutera intambwe ruzamuka. Mu by'ukuri ubona uko twatangiye bimeze uyu munsi ntabwo ariko bimeze. Hari ibintu byinshi byagiye bihinduka bitewe
ubuyobozi budufasha cyane cyane ubuyobozi bw'uturere budufasha Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu idufasha mu kuduha amahugurwa atandukanye bikarushaho mu kuduha ubumenyi mu kazi dukora ka buri munsi. Mu by'ukuri twakoze ibikorwa byinshi kugira ngo abaturage bagende barushaho kutugarurira icyizere. So rero ikintu twakoze twegereye umuturage tumuba hafi. Mu by'ukuri ugize ibibazo ntabure uwabitura bakatubona hafi yabo ma serivisi atandukanye tukarushaho twebwe kubegera cyane aho kugira ngo tujye kure. Rero uko ngo uko kubegera cyane byarushijeho ko abaturage batugirira icyizere kubera ko ibibazo byabo tubikurikirana umunsi ku wundi. Mu byo twishimira muri imyaka itandatu urwego rwa Daso rugiyeho, twishimira ko abaturage badufitiye icyizere kirenze urwego twasimbuye witwa Garuko Defense. Mu mbogamizi abagize Daso duhura nazo mu mikorere yacu ya buri munsi, umubare w'abadaso uracyari muke ugereranyije n'akazi dufite. Gutandukanya abagize Daso, ahangaha ndavuga ku mapeti, ikibazo kijyanye na transport, aho usanga ugize Daso atwara umunyacyaha mu birometero birenze 30 ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo kijyanye n'amahugurwa duhabwa refresher course. Twaganiriye kandi n'abayobozi mu nzego z'ibanze bakorana n'urwego rwa Daso umunsi ku munsi, batubwira imikoranire n'uru rwego ndetse n'uruhare rwarwo mu mutekano mwiza u Rwanda rufite ubu. Reka twumve Madame Solange Umutesi, umuyobozi w'akarere ka Kicukiro. Urwego rwa Daso ruradufasha cyane, rufasha ubuyobozi bw'akarere haba mu gukurikirana abarenga ku mabwiriza runaka yariyo yose yangiza umutekano cyangwa yawubangamira, nk'abakora inzoga z'inkorano, abakoresha ibiyobyabwenge, abakora ubucuruzi butemewe. Ariko noneho tukanagaruka cyane muri ibi bihe turimo byo kwirinda COVID, naho usanga urwego rwa Daso ari urwego rwitanga kandi umusaruro w'ibyo rukora ukagaragara, kuko kuba tugejeje kuri iki gihe COVID imaze hafi umwaka igaragaye mu gihugu cyacu, imibare dufite nubwo wenda tutavuga ko ari mikeya yaba yamaze kwandura cyangwa abo twagize ibyago bakitaba Imana, navuga ko kuba uyu munsi COVID itarasakara ngo igere mu turere twose, urwego rwa Daso narwo ruri mu babigizemo uruhare kuko rukurikirana rufatanije n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze uko abaturage bubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID. Inshingano ya kane iravuga ngo ni ukumenyesha inzego z'ubuyobozi zimwegereye ikintu cyose abona ko gishobora guhungabanya umutekano, aho urumva ko afite inshingano yo gutanga amakuru no kuyashaka. Icyo rero ashinzwe ni ukubanza gusesengura ifasi akoreramo iteye gute, ni iki muri iyo fasi gishobora guhungabanya umutekano. Nk'urugero wenda nari ntanze, tuzi ko nk'uturere tw'umujyi wa Kigali n'uturere dukora ku mipaka ni icyuho cy'ibiyobyabwenge, icyo ngicyo nka Daso hakorera icyo kintu abakizi. Mu mujyi wa Kigali nanone tugira n'umwihariko w'imyubakire y'akajagari, hariya naho badasobagira uruhare rukomeye kuko iyo ahageze abona ko imyubakire y'akajagari ni kimwe mu gishobora guhungabanya umutekano. Rimwe na rimwe kijya kinavugwamo ruswa, ibyo byose ayo makuru aba yazi kandi abafite n'inshingano zo gukomeza gushakisha ninde ufite uruhare muri iki kibazo, kiraterwa n'iki kugira ngo ayo makuru yashyikirize ubuyobozi bw'urwego akoreramo hanyuma rufata ingamba z'uburyo cyaha cyakumirwa. Ubwo rero numva ko muri rusange inshingano za Daso n'ubuzima bw'akarere, n'ubuzima bw'igihugu, n'ubuzima bw'umurenge, n'ubuzima bw'akagari, ni inshingano rusange n'ubundi twese duhuriramo, kuko iyo haje umutekano hakaza imibereho myiza, ubundi nibwo buzima bw'umuturage. Nkaba rero icyo navuga ni uko Daso rwose n'urwego rufasha ubuyobozi, n'urwego rwaje rukenewe kandi ubona hamwe n'amahugurwa bahabwa n'uburyo bubakirwa ubushobozi, ubona inshingano zabo muri rusange bazikora kinyamwuga. Mu by'ukuri icyo cyizere navuga ko gihari, kuko nk'iyo urebye uburyo ikigo cy'imiyoborere cyagiye gisohora uko abaturage babona urwego rwa Daso, usanga muri buri mwaka kuva 2016 Daso yagiye ibona amanota meza. Hari aho yagiye ibona hejuru ya 85%, hari nk'aho ubona yagiye ibona 86%, 88%,
wenda hari ahandi ubona imanuka gato bakagira nka 82 cyangwa 83 ariko urumva amanota ubundi ari hejuru ya 80 85, aba ari amanota meza ashimishije. Twaganiriye kandi n'umutwara Sibo Ntubabare Jani wo mu kagari ka Karama mu murenge wa Kanombe akarere ka Kicukiro, arashima uburyo dasikora itandukaniro ryayo ugereranije n'urwego rwa Rocco Defense rwayibanjirije ndetse n'uko bakorana n'abaturage. Tubona rero mu byerekeranye na Daso by'ukuri bakora igikorwa cyiza, kandi usibye n'ibi ngibi byari byose no kuducungira umutekano, tubona ari byiza kuko tubona mbese begerana n'abaturage tukabona tubisangamo. Iyo umuturage ahuye n'ikibazo arabitabaza, tubona rwose bafite imikorere myiza. Hari itandukaniro rirerire kuko Rocco Defense ngira ngahari sinzi ariko mbese biratandukanye, sinjya kwinjira mu buzima bwabo cyane ariko ubona bitandukanye na Rocco Defense. Ari igikorwa nk'iki bigeze bakora, kandi Rocco Defense burya naraho wabonaga bibanganye n'abaturage two kubinyura hirya no hino, wabonaga hari igihe banahutazaga abaturage no gutinya kubivuga, ariko ubona bano mu by'ukuri ntacyo nabagayaho, mbona bafite imikorere myiza, mbona niba batinyuka kumanuka bakajya hasi mu mudugudu. Twebwe murabona ko turi no mu mudugudu w'icyaro, nubwo turi mu mujyi ariko turi mu cyaro, ukabona bamanutse baraje. Njye cyantangaje nuko ari bo bikoraga n'amatafari, nkabona baratinyutse neza da ya myenda yabo barikuraga, nkabona barakase, nkabona batereye amatafari, nkabona bamwe baranubatse, harimo hari n'abafu nabonaga bari ku gikwari kubaka, nabonaga rero ari intambwe bari gutera kandi nziza. Twe twabatutse abantu ko twari tuzi ko bashinzwe wenda iby'umutekano n'ibi, ariko twabonye rwose mbese rwo ngira ngo benda kurangiza ubuyobozi n'ubw'akagari bwaraje n'ubw'umurenge, tubona rwose bose barakoze. Tabatuti koko byandi bavuga ubuyobozi bwegereye abaturage kudutekerezaho nkatwe mu mudugudu wa Nyabyunyu, tukabona ubuyobozi bwose bunamanutse buraje gukora igikorwa nk'iki, twabonye rwose ari imikorere myiza. Usibye kuba inshingano y'ibanze ya Daso hari ukunganira inzego z'ibanze mu gucunga umutekano, abagize uru rwego barebye kure batangira kugira uruhare mu guteza imbere imibereho y'abaturage hirya no hino mu gihugu, nkuko byagendekeye bihoye Cyudita wo mu mudugudu wa Gakorokombe umurenge wa Kanombe wubakiwe inzu nziza na Daso. Reka tumwumve. Ubuzima nabagaho nabi ariko ubu ngumvana nta kibazo, ndashimira abadaso banyubakiye bageze neza. Baranyubakiye inzu barayisakara bashyiramo n'inzugi nziza n'amadirishya, ni amadirishya y'inzu yari ifite, bamaye n'igikoni barakinyubakiye, n'ubwiherero burahari. Icyahindutse ni uko mba ahantu heza, bashyize ahantu heza hasa neza, mbese mu mibereho ni ubuzima busanzwe. Icyo nzi kuri Daso bakora neza, babana n'abaturage neza, nta kibazo. Abadaso bose ndabashimira ko banyubakiye inzu nziza, aho bakuye Imana izahabasubiriza. Mwiyumviye ko hari byinshi urwego rwa Daso rushimirwa kuba rumaze kugeraho nyuma y'imyaka igera kuri 6 rumaze rushinzwe, gusa ngo ntabyera ngo ti. Reka tugaruke kuri Kayitare Alex atubwire imbogamizi bahura nazo ndetse n'icyerekezo cy'ejo hazaza h'uru rwego rwa Daso. Nk'uko bikunze kugaragara, nta kazi kabura imbogamizi. Abagize Daso nabo hari imbogamizi nabo bahura nazo mu kazi, kuko bakorera hafi n'abaturage, bakorera mu baturage. Bamwe rero mu baturage bakora ibinyuranije n'amabwiriza ya Leta, iyo Daso bababuza gukora ibinyuranije n'amategeko babifata nk'imikorere mibi ya Daso cyangwa se ko babahohotera n'ibindi umuntu yavuga ko biganisha ku myumvire mike ya bamwe mu baturage. Hari ndetse n'abaturage bakorera urugo mu bamwe mu bagize urwego rwa Daso igihe bari mu kazi, kandi ubundi baba bakurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza ya Leta. Icyo twasaba abaturage ni ugukomeza kugirira abagize uru rwego rwa Daso icyizere, nibumve uru rwego nk'urwego rwabo, nk'urwego rubunganira mu mutekano wabo. Bakunzi b'ikiganiro intebe y'imiyoborere cya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu MINAROC, tugeze ku musozo w'icy'uyu munsi kibanze ku mikorere y'urwego rwa Daso. Tubashimiye kuba mwaduteze amatwi.
kuba tutatangiranye ikiganiro mushobora kongera kugikurikira ku rukuta rwa Minaroc kuri YouTube. Je wakibagizagaho nitwa Kamanzi Venuste. Naho kwa kanuta. Intebe y'imiyoborere. Ikiganiro cya Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu.